urutonde rw'agateganyo warukurikiye? Oya, ndabikurikira ariko bambwiye yuko ngo bavuze ngo yahinduye ngo nta mikono ngo hari aho tutujije imikono. Yego. Kubira ni amanyanga njewe bazi kubira bintu sinabisigaranye. Ubisaba ku ejo kubyukira i Kigali bakanyereka utwo tubere. Yego ndakumva. Hari iminsi yo kujurira iminsi itanu. Yego, uhereye ku itariki zirindwi kugera ku itariki cumi n'eshatu. No, ni iminsi yo kujya kureba ibyo mutujuje ndetse no kuzuza ibyo musabwa mukareba aho mutujuje utwo turere ni hehe, imikono mutuje mu utwo turere mukabigaragaza. Ni ukuvuga ejo ndaza i Kigali. Harimo udufomu nari nasigaranye. Ndaza i Kigali niteguye kujya mu utwo turere. Uzaza i Kigali witeguye, uzaza i Kigali ureba urutonde uko rumeze aho utujuje uturere deni ubona ujya gushaka iyo mikono. Nje kuyishaka ku wa mbere nyirimbe. Hari wowe aho uzi utari wayujuje se? Oya, hose narayujuje. Nanabifite, nanabisigaranye, ntabwo natanga ibintu ntabisigaranye. Rero hari igihe bazi, hari igihe azajya avuga akarere, ntacyo mfite ngakurura nkamwereke. Biriya ga ni ibintu nta mwanya uba urimo amanyanga cyane, ntabwo nakwizera ijana ku ijana kubitanga, kuko bino byo narabyiteguraga ko nta kindi bazibasira ku muntu ari ibintu by'imikono. Waradutangarije mbere uravuga uti njyewe nahisemo kubyikorera njyenyine. Nyine njye narabyikoreye kandi mbisigarana biri soft. Yego. Rero ni ukuvuga njyewe ejo ngomba kugera i Kigali saa tanu. Ejo saa tanu uza i Kigali ugiye kuri komisiyo y'amatora. Kugira ngo nyine kugira porofite wikendi. Akarere tuzageramo none nje baje banyereka ataha bari kubura. Nacyo kuvuga icyinshi ndebe. Yego. Kandi nzi ko hari igihe nzabatsinda ntiriwe mva nawe. Aho bazavuga ngo bari kubura nzajya kubashaka, bisaba kubyukira i Kigali. Ni ukuvuga ngo kuri wowe icyo babonye ikintu bakoreze ni imikono gusa? Sindabibonaho ariko niko numvise banterefona. Navugishije perezidante yanga gufata telefoni. Oya, babitangaje kuri televiziyo y'igihugu mu kanya saa kumi n'ebyiri zuzuye. Kuva babitangaje rero kuri Karama ejo, ejo tugomba kujya, umuntu agomba kuhagera akareba. Ni na byiza ahubwo kuba wahakora ni nkuru. Ubwo ejo ndakubwira ngiye kuhagera tuhagerane. Amerika. Kugira noneho aho baransabiye aho ntabikandagiye nzahita nerekezo kuzana iyo mikono, noneho ku wa kabiri nzayibagarurire cyangwa ku wa mbere. Sawa, murakoze, umugoroba mwiza.